umunsi turi wa kane tariki makumyabiri n'esheshatu ukuboza bibiri na cumi n'icyenda nubwo noheli nziza nanone noheli yagenze neza ubwo tamasindi noheli yagenze neza nta kibazo kandi ndasuza abateze amatwi ndetse mbifuriza n'ibihe byiza murakoze murakoze cyane wari iki kuri noheli akabenzi nta kabenzi nta cyahindutse ntabwo nibaza ko hari ibintu byinshi biba byahindutse kuri noheli usibye nyine abantu baba bagiye kwishima n'ibiki ariko ngewe nari mfite n'ibintu byinshi byo gukora ntabwo nibaza ko hari ibintu byinshi byahindutse usibye navuga ko twebwe nk'abanyarwanda ahubwo twakomeje gukurikirana ibibazo birimo kubera iwacu ndetse twakomeje no gukomeza kwifatanya n'abavandimwe bagize ikibazo cy'imvura idasanzwe n'umuyaga ikaba yabasize iheruheru nibyo mu Rwanda imvura yari ikaze cyane ejo imvura yaraguye aho yaguye amasaha ane idahagarara ngira ngo wabonye amavidewo bakomeje kukohereza n'amafoto umwuzure nk'ati ikintu kimeze nk'umwuzure abantu bumiwe mbese amazi yajyanye n'imodoka buriya ntihabuze n'abantu yajyanye hariya Nyabugogo za ruhurura zarahahuriye noneho nyakuhahurira urabireba umuntu yabireba akibaza indwara ndetse n'ibibazo iki gihe niho umuntu abona akamaro ko kwitabira umuganda wo gusukura za ruhurura ahubwo akaba yanaboneraho kubaza leta ikitegereje kugira ngo ifunge ziriya ruhurura kugira ngo ikore sisitemu yo kuyobora amazi mabi mu buryo bwo guca mu kuzimu munsi y'ubutaka nko mu bindi bihugu byose byateye imbere dore ko tuvuga ko mu Rwanda hateye imbere ariko n'ubu kandi iki kibazo cy'ibiza kiri kugira ingaruka ahantu hubatswe neza hakurikijwe igishushanyo mbonera kigezweho cy'umujyi kurushaho basenye bavuga ko bari kurinda ubuzima bw'abaturage wabibonye ntabwo nemeranya nawe kuko nk'amazu amwe n'amwe yegereye hariya kuri serikire ari hepfo mu Rugunga n'ayandi ari munsi ya Mburabuturo hariya ahagana za Gikondo ni amazu yahuye n'ibibazo amwe yasenyutse ayandi yabuze amabati ayandi nayo yagize ikibazo cy'amazi kwinjira mu mago ariko ayo mazu kandi yari ariho sinye yuko ari mu mazu azasenywa ahubwo hashize imyaka ibiri ayo mazu afite sinye yuko ari mu mazu ari ahantu hari risike ari byo mwita ngo ni amanegeka ikindi kandi ayo mazu tuyita towa ariko kandi nanone hariya mu Gasyata hari amazu yari yamaze gusenywa kubera yuko bari baramaze kuvuga ko ayo mazu ahantu hari hari risike yo kuba hari mu manegeka ikindi kandi hari amazu nanone hariya ku Muhima arimo n'amazu ya bizinesi nka hariya ziriya za biro za CMI n'ibiki ibari CMI ibari CIM zasenyutse kandi zitari ziri muri lisite y'izigomba gusenywa hakaba kandi nanone hari amazu ari hirya mu giturage atari mu mujyi hagati yasenywe ariko kandi ntabwo iriya miryango mirongo abantu mirongo irindwi b'imiryango itandukanye bari hirya hagati ya za Gasyata nahe mu giturage hejuru hatari no mu mujyi yego habarirwa mu mujyi ariko hatagaragara umujyi ayo mazu niyo yabanzwe gusenywa ariko abaturage bararaga no muri za shitingi ariko ntabwo amazi yahageze so
ikintu kimwe hari ibintu tugomba kuzirikana iyo leta bayihaye forecast bakayibwira bati turabona imvura izagwa mu kwezi kunuku izaba irimo umuyaga mwinshi ishobora kuzahungabanya abantu batuye ahantu hasi kubera ko igihugu nanone umujyi wa Kigali ni umujyi uzungurutswe n'imisozi urabona nk'imisozi nka iriya misozi mito nyine Mburabuturo imisozi nka uriya Mojari mo Kigali Rebero na hariya haruguru ugana za Kicukiro Nyanza ya Kicukiro hariya hose ni hejuru. So iyi imvura rero iguye ikamara amasaha ane nk'uko ubivuga biba byumvikana ko amazi azamanuka mu misozi itandukanye agahurira mu gishanga. Ibyo ni ibintu bisanzwe no mu biturage aho twakuriye hatari mu mijyi twabaga dufite imisozi aho dutura hakaba n'ibishanga aho turagira ugasanga rimwe na rimwe imvura yagwaga n'iriba ryo kuhiraho ryaraburaga ndetse nka mu kazi gizayo ariko ntabwo ngiye gutinda kuri ibyo ngibyo ni ukukwereka ko aho climate ni ukuvuga ibihe bigenda bihinduka bitewe n'amajyambere agenda abaho n'ukuntu Afurika ikomeje gusahurwa amashyamba akomeje kugenda atakara akangizwa bitewe n'inyungu z'imbaho abaziba abazicuruza n'ibiki kandi ibyo nta nubwo ari ikibazo kireba u Rwanda rwonyine ni ikibazo kireba akarere kose kuko climate ihindutse bitewe n'imiyaga ukuntu imeze muri iki gihe n'amazi manini duturiye n'ibihugu duturanye ukuntu byifata muri mu kureba ikibazo cya climate kandi ugasanga rimwe na rimwe ingaruka zibaye ku Rwanda. Ndaguha nk'urugero Zimbabwe bagize ikibazo kiruta icyo twagize wenda Imana izadufasha ntabwo bizakomeza kuko ubundi mu Rwanda imvura irakara cyane mu kwa kane Zimbabwe bagize icyo kibazo Zambia na Mozambique na Malawi na bagize ikibazo gikomeye cyane cy'imvura mu mezi nk'abiri ashize na abiri na atatu birabagura cyane ariko tutagiye gutinda kuri ibyo icyo ngira ngo nkwereke ni kwereka ko ikibazo cy'imvura ari ikibazo rimwe na rimwe kibangamira ibihugu bitandukanye muri Afurika bitewe n'ukuntu miyaga yaje cyokora icyo nakubwira nanone navuga ko mukanya mbonye amakuru aho umwe mu bayobozi muri ministeri igoboka impunzi n'ibiki natural disasters avuga ko barimo gukora amasaha 28 ku minsi iminsi 7 kugira ngo barebe ko abantu babuze ibyabo abahungabanye bashobora kubafasha. Ikintu rero ikintu nasaba leta muri aka kanya ni ukuvuga leta yari irimo kwibanda cyane ngo kugishanya mboneramujyi sijiwe nini ibintu nk'ibyo bihaye ndabasaba ko basubiza izo ngufu mu mufuko bakabanza bakareba mbere y'uko umuntu agira igishushanyo mboneramujyi arabanza akareba ko afite n'abantu bameze neza bahumeka batahungabanye kuko twapfushije abantu batatu muri ibi ndetse nifatanyije n'imiryango yabo tukaba kandi dufite n'abantu baraye hanze uyu munsi n'abandi tutazi aho bari kuko hari ababuranye n'imiryango yabo hari abantu babuze ubucuruzi amabati yagiye hasenyutse imiryango irenga 700 no kuvuga amazu arenga 700 kandi hakaba ayo mazu hafi ya yose bakavuga ko atarasakaye neza ariko bakavuga ko bagiye gushaka amabati kugira ngo bayaha abaturage ndetse babafashe kusakara bakomeje ariko kandi ayo mazu nubwo bayasakara ni amazu nanone bafite gahunda yo gusenya
So ubwo yasakara ubwo ni nuko yasakara by'igihe gito kugira ngo babashe kuba bariho mbere y'uko babasenyera. So kandi ubwo hari n'abo basenyeye mu minsi ishize batazi aho bari. So ni Yeah, ukuvuga nabo yes bari aho kandi ngaho bari mu Leta rero ikintu umuntu yayisaba ni ukujya igerageza gushyira mu gaciro, kuko mbere y'uko usenyera cyangwa ukimura umuntu ubusanzwe ugomba kumwereka aho umuganisha. Iyo uri leta isenyera abantu udafite aho werekeza abantu, ni ukuvuga uba uri leta itishoboye. Leta itishoboye rero ntabwo ishyira demande ku baturage, ahubwo ibagira inama y'ukuntu babaho mu bukene bafite. So niba uri leta ukaba urimo kwimura abantu ariko utabereka aho bajya, utabafitiye na tubyita iki ni Ibisubizo. no hari amafaranga uha umuntu mbere yo kumwimura, Indishyi z'akababaro. ntabwo indishyi z'akababaro ni uwagukoshereje. Ariko ni ukuvuga igihe umuntu ushaka kumwimura ugomba kuba ufite umwishyura akava ahari kugira ngo abashe Yego. kugira ahajya ahandi, Ntabwo cyangwa babyita. ukaba waramwubakiye ahandi umujyana. So niba umuntu uvuga ko yubatse mu manegeka kandi ari iwabo yaranahaguze amafaranga, igihe ugomba kuhamuvana ugomba kumuha compensation, ariko ntabwo uzi ukuntu babyita mu Kinyarwanda, ukahamuvana afite ahandi ajya. So abo basenyeye mbere y'uko imvura igwa abo ntabwo bazi aho bari. None abasenyewe n'imvura nabo nibo barimo kuvuga ko bagiye gufasha. So ariko nubwo babafasha mu minsi mike barabasenyera. Ikindi na none leta nibaza yagombye gushyiramo ingufu ni icya mbere ni ukureba ukuntu ari amazi yuzuye hariya hose yivanze na za ruhurura yivanga na siweji, bivuga ngo igihugu ki hari risike yo kuba hashobora kuza indwara zirimo za macinya na za malaria n'ibiki na bakteria zivanze. So ba public health bagomba kuba hafi mabyita public santé publique, Santé bagomba publique. kuba hafi kugira ngo bigishe bari abantu ukuntu bagomba kugira isuku batanavaho bayanywa, kuko inyota ishobora kubica bakayanywa wenda batanayatetse, nabyo bikaba ikindi kibazo. Ikindi kintu navuga, Kigali yubatse nanone kuri iyo misozi, hari n'amazu manini cyane bagiye bahubaka, ariko iyo habaye imyuzure nk'iriya biba bivuga ko ubutaka hasi burimo amazi bushobora gutuma izo nzu ndende bubatse zitari balanced. So bivuga ko nazo zishobora kugwa. So baragomba na none gufata abenjeniyeri bagakora inspection y'amazu muri Kigali, kuko hari amazu ashobora kuba yahungabanijwe n'iyi mvura, ariko bo ntibabibone, bayireba ntibabibone, ariko bigomba kumenywa n'abanjiniyeri bize ubwubatsi kugira ngo bapime barebe fondasiyo niba itamanutse cyane. Iyo fondasiyo imanutse cyane ikamanuka uruhande rumwe urundi rugasigara rutamanuka, iba iri imbalance, bishobora gutuma mu minsi mike hashobora gutuma wenda habaho accident muri ayo mazu, cyangwa zimwe zigatangira kugwa nazo bitewe n'aho ziri n'aho amazi yanyuraga. So ariko ibyo ndibaza ko u Rwanda rurimo abahanga benshi cyane, ndibaza ko nabo barimo kubikurikiranira hafi. N'ayo mazu menshi bagiyeho bashyiraho za sinye zo gusenya, ubungubu bagiye gushyiraho ingufu zo kuyasenya, ariko meya wa Kigali mushya afite ubushake bwinshi cyane bwo gusenya, ariko ntabwo afite ubushake bwo kumenya aho abasenyera aho bagana. Ndibaza ko nubwo bwose abamubanjirije beguye abandi bakeguzwa kubera kunanirwa gufata ibyemezo bikarishye arimo gufata, kuko bo ntabwo bumvaga ko basenyera abantu badafite aho babaganisha. We rero arabikora, arakora ibyo bamubwiye, arabasha kubahiriza ibyo bamubwiye kubera impamvu tutazi, ariko
ntabwo nibaza yuko ibintu arimo gukora bizamugira popular muri society ahubwo bishobora kuzamwafekta kandi igihe nikigeraho bimugaruka iyi leta arimo gukorera ishobora kuzamwihakana. So ikintu namusaba rero nka meya uriho muri iki gihe no kugerageza kubaza leta ahantu haganisha abarimo gusenyera mbere yuko abasenyera. Murakoze nta kindi nakongera. Yeah. Okay. No bo iki kintu rero cyo gusenyera abantu cyazamuye n'ibindi bibazo byinshi byerekeye byerekeranye n'imiturire muri Kigali n'imyubakire muri Kigali ntago ari ibanga ko amazu menshi amenshi ntago yubatse hakurikijwe igishushanyo mbonera icyo gishushanyo mbonera gikurikijwe vuba kereka wenda muri quartier zimwe na zimwe amazu menshi yubatse buryo rwose haje ibiza haje ikibazo arahungabana none kandi kubera ko abayaturamo abenshi na nyine batura bakurikije uko bifashije uko mu mufuka wawo hameze kandi muri Kigali ntago abantu bose ari abakire none amaherezo y'iminayahe Kigali zawo umujyi utagira abakene ese abakene bayirimo bazajya he bose se bazabavana mu mujyi babajyane bazabashyira hehe birashoboka nta mujyi ubaho utagira abakene kuko yeah. Niyo ubu ngubu wakwimura abakene ukabavana mu mujyi wa Kigali ugasigamwa abakire gusa nyuma y'amezi abiri babakire baba babonye umukene muri bo kuko burya n'abakire baba bari mu mukene. So igihe cyose abakene bazabaho kuko abakene badahari nta nubwo haboneka abakorera abakire akazi ahubwo hari ibintu bibiri tugomba gutandukanya. Cya mbere turagomba gutandukanya igishushanyo mbonera cy'umujyi n'amanegeka. Ibyo bintu turagomba kubitandukanya kuko amanegeka yo arahari rwose nubwo kuko amanegeka yarahari kuva na kera kandi mu Rwanda igihe hari imisozi hagomba kubaho n'amanegeka. Ntabwo wagira u Rwanda runavuga ko rufite imisozi igihumbi ariko kandi rukavuga ko rutemera manegeka. Manegeka agomba kubaho kuko u Rwanda rufite imisozi myinshi ndetse na kera niyo mpamvu abatware abami cyangwa abantu bishoboye bose baturaga ku gasozi kudusozi. Iyo mvuze ku gasozi hari igihe byakumvikana nk'aho ari ku gasozi ndavuga ku baturaga ahantu hirengeye niko nabyita ndeke kubyita ku gasozi. Niyo mpamvu na bamwe buriya ndeke mbyihorere nimbivuga birateza abandi bantu bibazo hari Remera kuri stade hahoze hari inka niho zarishaga za bamwe mu bari abashefu n'abatware ntago bari bayobewe ko bashobora kugenda bakatura ku muhima kuko ku muhima hari n'ubwatsi bwinshi cyane kuko hari hegereye amanegeka ariko bari bari Remera. So gutura hejuru hitaruye byari ibintu bisanzwe. Impamvu byari bisanzwe nuko burya abantu abakurambere bacu bari bazi ibintu byinshi cyane ni nabo batubwiye yuko hajya habaho igihe habaho imitingito imisozi ikagwa imisozi yajyaga igwa mu Rwanda ikagwira abantu bayituye munsi ibyo byabagaho ari iki byabagaho bitewe n'uko imvura yabaga yaraguye ikagwa ari nyinshi nk'uko yaguye amasaha ane noneho ibyo bitaka bikaba byuzuyemo amazi bikagira gutya bikamanuka bikitura hejuru y'inzu z'abantu batuye mu kabande ari nabyo n'ubu ngubu
byanabaye n'ubu ibitaka byavaga hejuru bikitura mu kabande kandi nk'ari amazi ari amazi mureba abarimo kumanuka ava mu misozi azana n'umusenyu mwinshi cyane ne kuvuga umusenyu isayo n'ibitaka byinshi cyane bikaza rero bikirunda ndavuga kwirunda ya bikajya muri za ruhurura so ibingibi tuba turimo gutonganya leta ngo nibake za ruhurura ngo za kabo hari we ngo turagomba no kwibuka ko hari igihe niba wabonye ziriya video ukareba hari igihe amazi ya turumbukaga mu kuzimu amena muri ruhurura ukibaza havuye yabaga afite ingufu nyinshi cyane ziruti za ruhurura so ni ukuvuga ngo kugira ngo Kigali igire igihe gishushanyo mbonera murimo kuvuga bifite ikiguzi gihenze cyane kuruta agaciro ka Kigali ko ni ukuvuga ngo abashinwa bajya bubaka imijyi ku mazi ariko nubwo bajya kubera iki se mu Rwanda hatakubakwa ruhurura kabuhariwe ku buryo ucyumva ko mu Rwanda ho bitashoboka naho ariko biterwa na no biterwa nabo babishinga naho bajya gushakira ababibafashamo nge ntago ndigera nkorera leta tuzi ngo intume gukora contract nk'iyo ngiye so iki kibazo ibyo birare birare no ntago ngiye kuvuga ngo aranyerezwa kubera ntago mbanzi bije bageneye iyo contract ariko icyo nakubwira nuko hari birashoboka hashobora kubaho buriya hari n'igihe ushobora gukora ushobora no gukora ntuza icyo twite hano urabona nk'iki gihugu ntuyemo ni igihugu kizungurutswe n'amazi kandi ni igihugu cyagize imyuzure ikabije cyane bitewe n'uko amazi iyo yaturukaga hose yashoboraga kwinjira mu baturage so bashyizeho ingomero zituma ayo mazi aguma aho agomba kuguma urabyumva so kubaka rero za ruhurura zishobora kujyana amazi menshi akayoboka aho agomba kujya mu buryo butagoranye ni ibintu byoroshye cyane iyo ufite amafaranga ariko ntabwo nzi leta y'u Rwanda abantu ibihirizo za kontura nabituma kuzikora kuko ubundi ntureba kariya kantu kanyura hariya mu mujyi ngo ni kariya ka riva bakitane Nyabarongo. Ubundi Nyabarongo yagombye kubakirwa urugomero ruturuka muri iriya misozi ahituruka ku buryo niyo yakuzura amazi yayo adashobora kuza mu baturage urabyumva kubera riva nk'iriya aho ibituruka kure kandi amazi ayijyamwo nanone amenshi ava mu misozi iyo imvura iguye ayo mazi yose agenda ayijyamo amazi Nyabarongo ivana mu rugendo ivamwo iyo ngiyo hituruka ni menshi cyane kuruta ava mu misozi aho imvura iba yaguye so ni simple uramutse wubakiye Nyabarongo urugomero ukayisigira nanone umurongo uyiha amazi aturuka mu misozi ya Kigali igihe imvura iguye ariko ikagira urugomero rusobanutse kugeza ivuye mu mujyi byaba bihendutse kuruta guhora bubaka ibyasenyutse n'impozamarira so ni ukuvuga u Rwanda runafitanye imibanire myiza n'abacyina kandi abacyina ni abantu bafite ubumenyi cyane mu bintu byerekeranye n'ibyo ngibyo ndakubwiye ngo ubusanzwe bajya bubaka n'imijyi ku mazi kubera bafite ubutaka butoya bitewe n'umubare wabo ariko urebye nko muri Tokyo muri Japan ukareba umuhanda bafite unyura mu kirere ibirometero ntazi umubare nibwo wamenya ko ibintu byose bishoboka so ni ukuvuga ngo biriya ureba ngo gare ya Nyabugogo iriya gare ya Nyabugogo ishobora no kubakwa kuri revo ya Kigali urabona hariya ya Kigali rompuwiri
Iria gari ishobora kubakwa ikajya kuri iri ya revo. Sizi ni byumva ibyumvuga. Ndabyumva no bon ndabyumva. Ya utayikuye ahiri, utayikuye ahiri. Ariko ukayubaka kuri revo yo hejuru kuburyo ni yahabaho amazi hasi bitakwa affecting gari. So izo ni ibintu byose naba abanyarwanda bafite abantu benshi cyane bize ibintu byerekeranye na engineering bafite capacity yo gutanga inama nk'izo ngizo ariko ntabwo tuzi priority ya budget y'igihugu aho ibirimo kwerekeza ikindi kandi kwimura abantu mu mujyi leta ifite budget ikagira imfashanyo ikagira ibi bintu byose leta za third world countries nk'u Rwanda bafite uburyo babona amafaranga ku bintu nk'ibi ngibi tuvuga byo kwimura abantu mu mujyi na ndetse nicyo gishanyo mbonera ni amafaranga baba baranabonye bakanarya already so ntago bigoranye cyane kuko u Rwanda rwari rusanzwe rufite na byo kubaka imidugudu y'abahunguka n'ibindi ntago bakananiwe noneho kubakira abarimo gusenyerwa kubera ko bisanze ahantu hashobora kuba hagira ikibazo kandi leta akaba ari ibashije kubibabwira kuba na giheruheru rero ntabwo nge nifuza ko byitirirwa ibiza kuko nanone ibiza mbere yuko bitunganya bitaraza ugomba gutunganya ushyira abaturage ntabwo wirukana abaturage udafite aho bajyana icyo gihe ntabwo uburi leta ntabwo ubasha gusobanura n'impamvu existing impamvu yita leta urahari ufite ubutegetsi uravuga ko ufite systeme kandi kurikirana buri munyarwanda ariko ukavara abantu ahantu udafite aho bajyana ikindi nemeranya na leta koko hari natural disasters yari byo bijya nibiza ariko kugira ngo babashe guhangana nabyo hagomba kubaho imikoranire myiza n'ibihugu baturanye kuko u Rwanda nubwo ari igihugu cyubaha cyane environment ibidukikije kikaba ari igihugu gitera ibiti kikaba ari igihugu utapfa gutema igiti ariko ibihugu by'abaturanyi ntabwo babizi ibiti nta kintu bazi amashyamba ntacyo ababwiye so ni ukuvuga ngo hari igihe iyi miyaga n'iyi mvura ntabwo bashobora kubyumva burya imiyaga n'itwara ibicu hari igihe usanga ibyo bicu ubisa bikugeze hejuru bitewe n'uko byavuye mu bihugu muturanye kubera ko byo byorohewe kureka imiyaga igatwara ikindi kandi ibihugu bya Afurika bimaze kugira umuco wo gushyiraho power plants n'u Rwanda ruri mu bihugu byasinye ko bigomba gushyiraho hydropower ibyo nabyo bifite ingaruka climate kandi u Rwanda nubwo bwose ari igihugu gikomeje kwimakaza umuco wo guhagarara ku bidukikije at the same time bamaze iminsi nabo barimo gukoresha imirire ya kijyambere ndetse guhinga kwacu kwa gakondo kwavanyweho imirire yacu ya gakondo yavanyweho batangiye nabo kuzana imyaka ikorera kuri proteins ibyo nabyo bifite ingaruka ki bifite ingaruka environment so nubwo bwose bahagaze neza ku bintu byerekeranye n'ibidukikije mu biti no kureba amashyamba ariko nanone nabo hari ukuntu barimo guproducing umwuka mwinshi mu kirere kuruta uko byari bimeze mbere so ku gihugu nka Uganda Tanzania Burundi Kenya abo ngabo ntabwo tuzi uko bahagaze ku kintu kirebana na environment kuko umwotsi w'abagande bacuruza ibigori wonyine hariya Kampala ushobora kuba ari ikibazo so ku kintu kirekeranye n'ukuntu bahagarara ku mashyamba byo ntago nzi neza ko babihagazeho cyane umuntu aracyatema uko yishakiye so ni ukuvuga ngo hari rero demand kugira ngo igihugu cy'u Rwanda cyongere kibashe gukoraboratinga n'ibihugu by'akarere kugira ngo bose bahagarare ku bidukikije noneho bizagabanye izi natural disasters mu gihe kizaza
ariko ikibazo Perezida Paul Kagame yaba yitekerereza uyu munsi ntabwo nibaza ko nubwo bamwita visionary leader ntabwo nzi yuko atekereza mu myaka 50 iri imbere atekerereza mu myaka 3 ibiri bitewe n'ibyo ashaka kwakivinga kuko kenshi na kenshi abari mu ntambara iyo adafite umurwanya aramurema nibyo nicyo kibazo so ni nayo mpamvu iyo bije y'igihugu yagombye gukurikirana nk'abantu nk'aba basenyerwa usanga kenshi na kenshi biba byaragiye mu bintu byo kugura amabunda ibidege bitazigera bijyaho bijya kurwana nguwo ari muri mobile phone ejo bundi yarari muri Volkswagen nguwo yarari muri computer ibintu bibaho ngo drone ibintu bibaho bikavugwa icyumweru kimwe ntihongere kubyumva ejo hakaza ibindi bikavuga ikindi cyumweru ntihongere kubyumva so igihugu cyacu kigahora cyisumbukuruza kireba ibintu biri unrealistic niko tubyita ubundi kurusha kureba ibintu biri realistic cyokora ubwo ubu ngubu nge uko nkubwira dufite ikibazo gikomeye cyane cy'abasenyerwa ndetse baraza no kwiyongera kuko ubureta yabonye uruhushya rwo gusenyera uwishatse kuko iravuga iti twarababwiye duti imvura izabanyagira ya ikindi kandi ngira ngo nongereho kuri gusenyerwa kw'abantu no kuba iyo miturire idahwitse iriho cyane mu Rwanda ntago leta igira iki bifashaho kubera ko ntago yorohereza abashoramari abashaka gushora imari mu Rwanda kubera ko ni leta niyo mucuruzi niyo byose ntago ishobora kubona uko yubakira abo baturage bose amazu ajyanye n'ibihe tugezemo itabifashijwemo n'abantu baba barashoye imari mu gihugu ntago iborohereza rero leta nayo yakagombye kubitekerezaho niba umuntu yaratsinze urugamba yaratsinze intambara igihugu ari icye agomba no gufungura imipaka akareka abantu bakaza bagashora imari mu gihugu kuko byose atari we wabyikorera ku mutwe we reka tujye kuri point ikurikira hari abantu bamaze kutohereza mesaje ari benshi batubaza kugira icyo tuvuga ku mpunzi zarashweho zikanacyugwa ku ngufu mu Rwanda abantu benshi bakomeje kunenga ishyaka RCD bavuga bati kuki ari umusaza kwagira mu ngo bashyira hari imbere wenyine ngo asobanure iby'impunzi kubera icyo ariwe basa nk'aho babihariye arasa nk'aho ariwe wenyine uri kurwana urwo rugamba rwo gusobanura ibyabaye kuri izi mpunzi bati ese niwe wenyine usigaye muri iryo shyaka nubwo ari umuvugizi wabyo bati ese Rusesabagina nawe arihe n'abagize komite n'abagize komite za MRCD sinzi ibyo izo komite ashaka kuvuga izo ari zo nubwo hari icyo wagira ubivugaho ko izi mesaje ikomeje kugaruka ari nyinshi ngewe nagira ngo ugire icyo ubivugaho dukomeze ku bindi batagira ngo nabirengagije no impunzi zaratashye ba zari ziri muri Congo FARDC na Tshisekedi bazivuyemo ntabwo zashaka gutaha ariko Congo nta nubwo yazihaye amahirwe yo gusaba ubuhungiro ahubwo yazihaye igihugu zikomokamo muri izo mpunzi hari harimo abasirikare ibyo birareba leta y'u Rwanda abantu ntabwo aribo ba mbere batashye ariko abanyarwanda benshi baratashye kuva muri 1995 icyo gihe baranazaga bamwe bakabakorera screening kuko hari harimo abo bibazaga ngo ko ari interahamwe ndetse baza no gusanga koko bamwe barizo
bamwe baje no gufungwa abandi basubira mu giturage ubuzima burakomeza aba rero batashije ubundi nabo bo baraba n'abakorera screening ikomeye kubera ko MRCD yari yarakoreshejeho bamwe ngo ni abasirikare so bagomba kureba neza baribo ubundi abaturage asore impunzi niba twazita impunzi cyangwa twabita abanyarwanda kuko kugira ngo impunzi nuko ugomba kuba wanemerewe kuba impunzi ahantu runaka ariko noneho niba bageze mu Rwanda bakaba bafitwe na leta y'u Rwanda niyo ifite responsibility nakazi birarebabo kumekinga sure ko abo bantu bari amahoro bahawe ubucamanza aho bikwiye bakaba bakurikiranwa niba barwaye cyangwa se bakeneye aho gutura abana bakeneye kwiga kuvuzwa n'ibindi bireba leta kubabarura no kumenya ko nta uhungabanye igihe ari abanyarwanda bakaba basubiye mu Rwanda bagomba gusubirayo nk'abanyarwanda haramutse hari ufite ibyaha agomba gukurikiranwa ibi bintu by'abantu kwicara hanze bakajya bumva ko abantu bari muri Kongo kuba basubira i Rwanda ngo bagiye kubica ngo ibi nibi ibyo ndibaza ko bigomba kujyajya bivugwa bishingiye kuri evidence ku bimenyetso bigaragaza ibyo umuntu arimo kuvuga kuko na twabonye n'abasirikare ba Kayumba twabonye n'abasankara biyemerera ko bari bari kunambara barimo kurwanya leta twababonye mu nkiko bibe bazafungwa burundu niba bazafunga imyaka ngaho ariko twarababonye so nk'impunzi zicyuwe n'igihugu cy'umuturanyi bizigatwarwa i Rwanda come on guys uko baba bagiye niko baba barahavuye so abana bamwe bavukiye hanze bagende babigisha ikinyarwanda basubire mu giturage babeho ntabwo abantu bose bagomba kuguma hanze kubera kandi naho bagumye igihugu barimo kitabashaka so ikintu cya mbere cyiza wakorera bari abana batoya bari mu mashyamba no kubavana muri ayo mashyamba bagataha ikibazo nuko ntazi niba leta y'u Rwanda izabageneraho baba mu gihe nabo n'abanyagirwa badafite aho baba so ariko ndibaza ko abarwanira kuba mu mujyi n'abadafite ikibazo cyo kuba mu giturage n'ibintu bibiri bitandukanye so ntabwo nta commentaire ishobora gukora ku bayobozi ba MRCD kuko busanzwe niba abo bantu bari impunzi ndibaza ko HCR niyo yakabaye irimo kubaza apana abanyapolitike ba MRCD kuko MRCD ntago ari HCR HCR niyo yagombye kubirimo kubaza abo bantu niba bari amahoro kandi niba hari umuntu ufite impuhwe zuko impunzi zivuye muri Congo zikagira Rwanda zipfa akwiye kuvugana na Amnesty International akanavugana na Human Rights akanavugana na zino organization zikurikirana barengana bakagenda bakajya gusura na zaye babandi bita Red Cross n'ibindi byose akababwira aho abantu barimo kumererwa nabi ko dufite iperereza dufite abantu mu gihugu tuvugana nabo nta muntu uratubwira ko abo bantu batashye barimo kuba mishandoringa nta muntu uratubwira ko abantu batashye kuko hari igihe impunzi imfungwa hari igihe habayeho ikintu kitwa tije ngira ngo ni mu 2000 bari na kangahe tije yabayeho bafungura abantu barenga 30,000 abo bantu turababura pe n'uyu munsi ntago tuzaho bagiye ariko twarabimenye ndetse tubibaza leta inanirwa kubisubiza ariko twarabimenye so naba nabo barimo gutaha batari n'abafungwa batije bagiye kwica urubozo nanga baka ntago tuzaho babashyize abari basanzwe ari abantu bakuye mu buroko bababwiye ko bagabanyirije igihano cya jenoside abo bantu ntitwongeye kubabona nta n'umuntu ushaka kubavugaho nge maze imyaka myinshi mbavugaho genyine nta wundi muntu ushaka kubivugaho
ahubwo se abo ngabo batwagira mu ngwa barimo gukurikirana abantu bazima bahumeka bagiye banakurikirana abo ngabo bavanwe mu buroko bakajya kuburirwa irengero abantu ibihumbi mirongo itatu. So nukuvuga ngo abo ngabo rero bacyuwe bakaba bazwi ni bahungabana ndibaza ko tuzamenya kuko natwe tuba dufite communication n'abantu kubyerekeranye n'abayobozi ba MLSD bakurikirana ibyo ibibareba by'amashyaka na politike ariko umuntu wacyuwe Rwanda aba leta niyigomba kumubazwa aramutse ahungabanye nibwo twabaza impamvu yahungabanye igihe atarahungabana ntabwo nibazime ikintu umuntu abarimo kuvuga icyaricyo. Murakoze. Okay, tujye kuri point ikurikira. Umugabo witwa Eddie Bagamba yishwe atewe icyuma. Iyi ni case ibabaje cyane kuko yari muto, yari afite umuryango ngira ngo wabonye amakuru batwohereje kuri ku rupfu rw'uyu mugabo ndagira ngo nawe ugire icyo umuvugaho n'ubuntu. Ntabwo ni ibintu bibabaje cyane kubera ko imibanire itari myiza hagati y'u Rwanda n'Ubugande ikomeje kugirira ingaruka mbi abantu bisangiwe aho ngaho biberaho muri kirere irashya batazi ibibazo by'ibyo bihugu byombi. Uyu musore Imana imwakire kandi ikomeze no gukomeza umuryango we. Yari umusore muto ufite umuryango muto, umudamu we nawe ukiri muto n'abana, akaba ejo bundi umudamu we yaramutelefonnye aramubwira ati suri he ati nyamuneka sizi cyamubwiye ngo amugurire mu iduka arimo gutaha. Undi aramubwira ati nta kibazo ndanyura mu iduka mbizane. Hanyuma madamu yabona masaha yajyaga agerera mu rugo ntago ari kuhagera aramutelefona, telefoni irasona hanyuma ntiyafatwa. Ubundi yongeye gusona asanga irazimije. Nibwo yasohokaga akajya kureba niba yamubona. Cyakora aza gusanga ngo imodoka ye ahantu iparitse, atinya kuyegera abwira umumotari ngo bayegere barebe, basanga harimo umurambo we. Bamuteye ibyuma baturutse inyuma ariko akaba ari umusore wari usanzwe yigeze gukora muri Lands Commission mu bintu bya PVK by'ubutaka n'ibiki yavamo. Sinzi akazi ngo yakoraga kandi ubu ngubu rero akaba yari amaze iminsi ashaka kwimuka ngo yasubire kwiturira Uganda aho n'ubundi yakomokaga mbere y'uko azi Rwanda. Ariko kubera kuba naivu ngira ngo hari abantu yabibwiye ababwira ko wenda areba ko imikorere mu Rwanda igenda imunaniza. Buriya hari Abanyarwanda benshi gufunga imipaka byagiye bigirira ingaruka, ndetse bamwe bagahitamo gushaka kugaruka muri Uganda kubera n'ukuntu ubucuruzi bumeze, ibiciro. Mbega ni nka hano na hano turi mu Bwongereza, ubwo tugiye kujya muri Brexit hari Abongereza benshi barimo kwihitiramo kujya gutura mu Bufaransa bitewe na ekonomi y'igihugu. Na hariya rero nuko mu bintu rero yazize abamuri hafi bakaba bibaza ko u Rwanda rushobora kuba rwarikanze kubera ko yari amaze iminsi ari mu myiteguro yo kwimuka ngo ajye gutura i Bugande na famiye ye. So ikintu nakubwira ntagiye gutinda cyane ku kibazo cya Eddie Bagamba, Abanyarwanda barimo guhura n'ibibazo cyane kubera umutekano muke hagati y'igihugu cya Uganda n'u Rwanda, kuko hari Abanyarwanda benshi batumva ukuntu Ubugande n'u Rwanda bishobora kuba bitabasha kumvikana, na cyane cyane bitewe n'uko bamwe bafite
inkomoko cyane muri Uganda. Muri Uganda hari abanyarwanda barenga miliyoni ebyiri niba atari imwe n'igice. Ubwo urumva abo bose bashamikiye ku miryango iri mu Rwanda. Abandi nabavuye muri Congo baza mu Uganda, ariko nabona none bene wabo baje gutaha bajya i Rwanda. Hari n'abanyarwanda nanone bo muri za 59 batigeze bashaka gutaha, ahubwo ugasanga abana babo nibo bagiye i Rwanda bajya gushaka ituzi. Ni ibintu bivanze cyane. Ugasanga no muri Uganda hari abasirikare benshi cyane n'abana bakura bakinjira igisirikare cya UPDF ariko ari abanyarwanda. Ni ibintu by'akaduruvayo, ni ibihugu bifite ibintu byinshi bibihuza, ku buryo kugira ngo wumvishe abantu ko bagomba kwanga Ubugande ntihagire n'uvuga kujyayo, uvuze kujyayo ukamwica, ni ibintu bitoroshye cyane. Nibaza ko Leta y'u Rwanda irimwo irakora ibintu bidakwiye, irakora ibintu bidasanzwe, ibintu byo kumvisha abantu urwango rurenze rurenze urugero kabisa. Ntabwo abantu ntabwo babuze abantu kwinjira Uganda ngo babuze n'imitungo yabo, ibintu byose ngo ni ibintu bidashoboka. Ariko ntabwo nyine byumvikana, ni gute hazabaho East African Integration, ni gute bizashoboka kugeza aho wenda ibihugu bigize East African Community byagira n'ifaranga rimwe, nimba umuntu azazira kuba yaraguze inzu Uganda akaba ashaka kuyimukira, ibyo ni ibiki? Nimba imipaka ifunze ntihagire ibyinjira n'ibisohoka, n'umuntu ubwe ntabwo afite uburenganzira bwo kuvuga ati reka ngiye nimuke njye hariya, ibyo ni ibiki? Ariko rega buriya sinzi umuntu navuganaga nawe uyu munsi, ndimo kumubwira ngo abanyarwanda ntabwo bajya bashaka kumva ibintu uko bimeze, bashaka kubibona uko biri. Okay. Ntabwo bibaho ko ushobora kuyobora igihugu cyo muri East Africa utumvikana n'ibihugu bindi bya East Africa, uri nyakamwe gutya, wurira indege gusukigira Iburayi kongera ukagaruka ukajya uvuga ngo uri perezida w'igihugu kiri muri East Africa, uri na chairman, ariko nta mu perezida waho uvugana nawe n'umwe. Na n'umuturage wawe wemerewe guhaguruka ngo ajye gutura mu gihugu cya East Africa. Ni nacyo kintu nigeze kuvuga, ndavuga nti tugira ibyago kuko ntabwo dufite opozisiyo ishaka gushyira ingufu mu kwimakaza imikoranire myiza yacu n'akarere, kuko ubungubu umuntu wese wopoza Kagame ufite ubushake bwo kuzamusimbura, ikintu yagashyize imbere ni ukubaka imibanire myiza n'abaturanyi kugira ngo abaturage bacu badahungabana kubera uyu murwayi dufite ku butegetsi. Ni ukuvuga ngo umuntu uwo ari we wese apana ibingibi by'abantu mba numva bavuga ngo bakuriye amashyaka, ariko bagahora bavuga revolution 59, genocide y'abahutu, genocide y'abatutsi. Umuyobozi dukeneye ni umuntu ushobora kwinjira Uganda akababwira ati nyamuneka mutubabarire, ibintu birimo kuba ntabwo ari abanyarwanda babiteza, biratezwa n'ubuyobozi bubi dufite. Akinjira muri Kenya akavuga the same language, akinjira muri Tanzania akajya Burundi akavugana na nkuru nziza, akubaka relationship diplomacy ituma ibihugu by'abaturanyi bidahungabanya abantu bacu, kuko abantu bacu bazakenera biriya bihugu. Kagame azagenda ariko abantu ntabo bazajya, n'ibyo bihugu ntabo bizajya. So aho kugira ngo habeho umwuka mubi, aho n'abagande bakina komedi baba barimo kubivuga, ariko hakabaho umuntu ugaragara nk'igisubizo mu kare, kuko Kagame ananiwe gukora relationship n'abaturanyi. So umuntu ukeneye kwikora ubu ni umwopoza uwo ari wese ushoboka.
apana ibintu byo kujya kuvuga ngo Kagame ngo yaratwishe muri Kongo yarabishe nyine ariko ntabwo igikenewe uyu munsi ntabwo ari iyo ndirimbo ngo abahutu baratwishe muri 94 yes twarabyemeye ndetse biratubabaza turihanagura turabafunga abandi barakubitwa ibindi biracika yes that's fine ariko what we need now is to unite people gushyira abantu hamwe ndetse hakabaho communication yo kuvuganira abanyarwanda diplomasi yo kuvuganira abanyarwanda mu karere ni ikenewe no mu mahanga kugira ngo yes kuko ntabwo byumvikana ukuntu tuba dufite leta yigize nabyitanga iki ntibindeba muri make ntibindeba relationship na karere ntibirireba noneho tukagira na opposition yihaye gusa kuvuga ku mateka wagira ngo ni ba historians you see so abana nabo barabita ba terrorist ntibagire n'ikintu babivugaho ahubwo bagakora ibindi bintu biberekana nk'aho ari ba terrorist again so no kuvuga ngo dukeneye umbrella y'abantu bazima ba thinkers bashobora kugenda ba advocate ingira abanyarwanda mu karere nkuriya nkuru nziza akamenya neza ko abanyarwanda nta kibazo bafitanye nawe uriya bari aba Tanzania bari aba Kenya n'abari aba Uganda n'aba Kongo ubwabo uriya Kikwete bamwitande Tshisekedi muri parliament barimo baramwamagana bagombye kuba bazi igihe bamwamagana ahubwo si umunyarwanda wemera ibyo babakoreye ndetse ubisabira imbabazi nindi so anyway nikandika kwangiza umwanya kuko ntabwo ari cyo kiganiro cyatuzanye ariko nibyo nibyo nashaka kwereka icyo nicyo cyari no mu kibazo cyanjye cya nyuma uragisubije nari kukubaza nimba ubona opozisiyo nyarwanda yiteguye guhangana na Kigali nta opozisiyo nyarwanda ngiye kugira icyo mvugaho ngewe ndeka bya opozisiyo ntacyo nshaka kubivugaho niba please ibyo nkubwiye birabaye nta busiyo mba pozisiyo ihari mba navuze biriya yego noboreka ngusubize ijambo dusoze ikiganiro n'umwanya wanjye uranarangiye wa mugani wawe ndagushimiye Christine kandi ndashimira abari baduteze amatwi ndetse nkaba nkomeje kwihanganisha abantu bakomeje kugira ibibazo nyuma y'imiyaga n'imvura nkaba mbifurije ijoro ryiza murararyana urakoze cyane Nobo ndanashimira n'abari baduteze amatwi nabo mbabwira naho ubutaha